Bari buze. కంటే ఆ ఊరికున్న కథ అలాంటి. Kuko niyo mateka iki giturage gifite. మానేస్తే కథ చెప్పినట్టు ఇక్కడ నువ్వు రెడీ అవడానికి. Ngiye kubabwira inkuru iri buze gutuma mwitegura. Ni Devaraj na papa we. ఇంతవరకు ఎవరికి తెలియంది. Iyo nkuru nta muntu n'umwe wari uyizi kugeza ubu. ఎప్పటి తెలుసుకోవాలనుకుంది. Iyo ni inkuru mwaherekera we na Roy mushaka kumenya. Karana. Iyi nkuru yitwa Karana, cya giturage cya Karana. Wibuke yari uwatwikiye abantu, yarabivuze. Yatangira kuroringa akantu do, ni afande wa polisi ariko ari kuroringa akantu. ఊరు ఖాళీ చేయమని భయపెట్టా. Abaturage bo muri uyu mujyi twabateye ubwoba ngo bave muri uyu mujyi. ఎవరు మాట విన. Ariko nta n'umwe wigeze uhava. నేను ఊరుకుంటానా? Ese nkomeze nceceke? Afande ashyiraho akantu. Baraje batwika igiturage cyose, bica abantu bari barimo, barabatsembye. Ni Devaraje wabikoze. Uyu mugabo ni umugome, barabishe bose. వాళ్ళ మొహాల్లో చూసిన బాధంతా కలిపి ఇప్పుడు ఒకడు నాకు చూపించాడు. ఇప్పుడు వాడిని అదే ఊరికి Uyu mugabo wambangamiye ngiye gutuma ahura n'uburibwe. అన్ని కలిపి. Abo bantu bose b'igiturage nishe bahuye nabwo, we abwumva ari umwe. Dore umusore ngo baramuzana muri icyo giturage cyabaye amatongo. Wagitwitse ni Devaraji, bamugambaniye umusore. Ubu habaye amatongo, niwe bamuzanye ngo ni mu giturage cya Karana. Umusore niwe bamuzanye, bamufashe. Dore ishene. దేవరాజుని inch by inch గెలికి Sawa, wakoze amakosa yo kwivanga mu bintu bya Devaraji. తలుచుకుంటేనే. Ubu mfite ubwoba bw'ibyo Devaraji ari bugukorere. Devaraji avayo. Uyu musaza baramuzi, iyo yagufashe mwifurije amahirwe, ndigendeye. Gusa wakinishije umuntu udakinishwa, ngo yakinishije Devaraji. Umusore ari hano, dore abamugose, umusore ba Devaraji. Yeah. Bamugose, abatera ibyuya.